Ubwo rero reka twinjire, no biduhe kwinjira neza cyane muri nyamukandagira. Nubwo tuvuze Piramide, yahura na Piramide, yahura n'indi iyo ari yo yose irimo irabitegura ubu ngubu. Inkera y'abahizi igomba gutangira, ariko maybe hashobora kuzaba ikiganiro n'itangazamakuru. Amakuru ava muri APR niko avuga, kugira ngo wenda badusobanurire byinshi cyane birebana Icyo cyo ni itegeko. n'inkera y'abahizi. Ariko Brigadier General Deo Rusanganwa yaganiriye n'itangazamakuru rya APR, hari icyo yabisobanuyeho. Reka tumuhe umwanya. Igikorwa kizatangira kuri 17 nyirizina, ariko ubu turi mu myiteguro. Twatumiye ama ekipe yo hanze, Power Dynamos yo muri Zambia na Azam yo muri Tanzania. Igikorwa rero ukuntu giteguye ni uko mu by'ukuri igikorwa nyamukuru ni ukugira ngo dutegure APR FC kugira ngo izashobore gutangira shampiyona yiteguye neza. Muzi ko shampiyona iri hafi gutangira, hakabaho n'imikino nyafurika nayo igomba gutangira APR izakina. So iyi mikino rero izaba iki cyumweru kizaba ari imikino itegura abakinnyi nyamukuru kugira ngo bazashobore gukina ariya amarushanwa bameze neza. Hari ibikorwa byinshi rero birimo, cyane cyane ibyo guhuza abafana bacu kuza kuri stade, ariko ibindi bikorwa nyamukuru bizaba birimo usibye imikino mu kibuga tuzagenda tubibagezaho uko iminsi igenda itambuka. Nibyo koko, inkera y'abahizi nyine tubivana mu minsi ihise, igihe cy'ubwami cyangwa se mu myaka ihise, niho habaga hagiye kuba nk'ibitero, ingabo zikitegura bagahiga. Natwe rero ni APR guhiga nyine. Ubwo nyine ibyinshi nyine bazahigira mu kibuga, ariko nyine n'abafana bacu bagomba kugira ibyishimo kuri stade. Turabategurira ibintu byinshi rero, nuko nanze kubivuga byose ntararangiza imyiteguro neza. Gusa nuko match zo zizaba zihari, ariko ibindi bizagenda ibindi bikorwa birimo nyine imyidagaduro tuzagenda tubisobanurira abaturage cyangwa se abafana bacu mu minsi iza. Amakipe arahari, ubwo nyine na APR nyirizina, harimo Police FC, twari twatumiye na Rayon Sport, ariko ku munota wa nyuma iza kuvuga ko bitagishobotse, ariko baracyatubwira ko byashoboka wenda, ariko ntituzi niba ari ubwoba. Ariko harimo na AS Kigali, ubwo na AS Kigali ni Polisi imaze gukonfirima, natwe na Azam na Power Dynamos. Abafana nk'uko bisanzwe turanabashimira cyane, abafana ba APR FC berekanye ko ari abafana nyakuri. N'igihe tuba dufite ibibazo mu kibuga wasangaga bahari benshi, na n'ubu rero ntibaze bahige. Noneho dufite umwanya berekana abo ari bo, n'ubundi barahize batwara ibikombe, ubu noneho baze batangire bahige hakiri kare kugira ngo shampiyona izatangire abantu bose babizi. N'ibindi bibuga bizifashishwa, gusa nuko Power Dynamos nizafungura iyo mikino yose izabera kuri stade. Hari indi mikino izabera kuri stade Amahoro, ariko kubera nyine muzi ko ikibuga ari kimwe kiriya, ntabwo cyabaye imikino yose icyarimwe, na Pele Stadium izakoreshwa, ariko ukuntu bizakoreshwa rero tuzabasobanurira mu minsi izaza. Arakoze cyane rero afande Deo cyangwa se Brigadier General Deo Rusanganwa, chairman w'ikipe y'ingabo, chairman Delta w'ikipe ya Romeo. APR. Rusanganwa Deo, Rusanganwa Delta Romeo. Ako kaba ari keza cyane. Asanzure Mu kabisa. gisiginora. Nzuri nzuri. Icyo biba bivuze. Izo nyuguti z'imbere uhita uzinagamo kugira ngo biryohe. Ubwo rero arabisobanuye, ariko wenda byinshi tuzabibaza mu kiganiro n'itangazamakuru APR irimo gutegura kugira ngo uzatubwire byinshi cyane kuri iyi inkera y'abahizi. Icyo kwibaza cya mbere Ni iyo nyito, era kuri iyo nyito. Iyihe? Inkera y'abahizi. Nabonye abareyo, akabareyo ni ibitangaza, bajya bafata bamwe abakinnyi ba APR bakabambika imigara. Aya bareyo bo bihurira. Urumva? Bose abareyo, kandi ndashaka guhera ku bareyo ahubwo. Bakavuga bati iyi nkera y'abahizi none umwe Wowe ukagira bakubwira imana mwe. y'abahizi, kaduhere ku Abantu bareyo. bacyumva iyo nyito. Batarumva ibyo afande yasobanuraga, havugaga ati: "Se mwuka byara mwe, ibi bintu noneho biraza guhuzwa bite?" Igitaramo. Ariko harimo ubwenge bwinshi, harimo imyiteguro ikomeye cyane, guhuza ibyo bintu by'inkera y'abahizi, ukabihuza na APR, ukabihuza n'iyo gahunda. Afande ibyo asobanuye akavuga ati: "Kera ku rugamba habagayo inkera y'abahizi, abantu bagahiga." Ubundi kawaida baravuga bati: "Nta rugamba rutagira imihigo." Ubundi niko mu Kinyarwanda bavuga. Mbere y'urugamba abantu baragendaga bakabanza bagahiga, abantu bakaza bakivuga, bakavuga ibyo bazakora ku rugamba, byanarangira bakagaruka urugamba rwararangiye, bakongera nk'uko byari byagenze. Bagahigura. Bagahigura urugamba ko rwagenze, abambara imidende, motore n'ibindi, bakabahemba, bahabwa inka z'abitwaye neza n'iki, byose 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 bigakorwa aho ngaho. Watanye bigihita byinshi akabishyira hariya bakabibona. Cyane. Birahura cyane rero. We barabihuza nyine n'abakinnyi, bavuga ko abakinnyi bagomba guhiga ubundi bwa mbere bagahiga nyine wenda uburyo bazitwara muri saison, nuko babishyize mu Kinyarwanda wenda gitandukanye n'icy'umupira. Ariko birumvikana ko abakinnyi ubwo bazahiga bahura n'aya makipe n'ubundi chairman amaze kugarukaho. Bamaze iminsi bahura n'amakipe ya hano imbere mu gihugu, za Gorilla, za Gasogi, za Police, ariko noneho bagiye guhiga ku rwego mpuzamahanga. Ni ukuvuga ngo bagiye guhiga imbere ya Power Dynamos, niho bazagaragaza ko biteguye gutangira shampiyona neza, babigaragaza imbere y'ikipe ya Azam Football Club mu gihugu cya Tanzania, babigaragaza imbere ya Polisi iherutse kubatsinda mu mukino wa gishuti, banabigaragaza imbere y'ikipe ya AS Kigali batarahura. Ntawe uramenya ishusho y'ikipe ya AS Kigali, umuntu atekereza ko wenda nibwo azaba babonye gusa nabonye ku munsi w'ejo barakinnye ikipe ya Sena Gerard, ntabwo AS Kigali turayibona neza. Banifuzaga guhiga neza, banahiga ku ikipe ya Rayon Sport, ko nayo bari bayitumiye muri iyi nkera y'abahizi ko Iyo yari Rayon ihari. Sport rero, Rayon Sport barayitumiye bwa mbere ejo, nabigarutseho. Rayon Sport bayitumiye, bakoze inama, baremeranya, Rayon Sport ihagarariwe. Rayon Sport mu masaha atarambiranye iravuga iti: "Twebwe ntabwo turimo." Rayon Sport batari kuko dushaka ko mukina irushanwa, niyo mudashaka gukina natwe, niyo mufite ubwoba ko twabatsinda, Fande yabigarutseho, mukaba mufite ubwoba ko twabatsinda, mukanongera mukagira ubwoba ko twabatsinda kuri Super Coupe, noneho reka tubyihorere gukina. Mukine n'abandi. Nimuze ariko nawe mwipime, dusohokere igihugu twese Turi tayari. Dufite umunzani turiho. Nibyo biganiro ubu ngubu birimo, nabwo Rayon Sport ntirabyumva neza kuko ntirakumvira. Icyo rero yanze ni ugukina. Ariko se afande yavuga ati: "Niba ifite ubwoba simbizi, mwebwe mubibona Oya, gutya?" Icyo ashaka nta no kubabaza. kwirirwa ubyibaza kabiri, niko bimeze. Ifite ubwoba Rayon Ubundi Sport. Rayon ifitiye gahunda yo kwishakira ibiceri, mugani w'abajene b'iki gihe. N'amafaranga. Urumva, Noneho APR yaribwiye ati: "Harimo Aho n'amafaranga naho ibiceri muzayakuramo." Uretse ibyo Rayon Sport yifuza n'ibyavamo ntabwo biriho. Ntabwo Rayon Sport nyine rero irareba ikabona bitavamo. Ibiki bitavamo se? Buretse gatoya wumva ukuntu bimeze. Ntabwo bareba, bari kureba ni ibyo ngibyo wari ukomojeho, akavuga ati: "Turakinnye ahangaha, baraduhondaguye." Urumva? Ariko kuki bo Uretse batahondagura? uretse Kuki bo gakeya batahondagura? Turakubiswe, Super Coupe iraje, turakubiswe. Kuki badakubita? Urumva? Oya, barabireba Rayon Sport impamvu Muri make ni bibi. Impamvu ntibiyizeye z'ikibuga access. ziri sportif, urabona ko APR bari hejuru, niko bimeze. Amaze iminsi bareba imikino yayo, bareba abakinnyi baguzwe, barabona ko APR ikomeye. Kandi aribo bantu Uri kumva? bayihumekera mu bitugu bavuga bati: "Ntacyo waguze, ntacyo waguze." Bakareba umushinga bifitiye, bakareba plan bifitiye zo kwishakira amafaranga muri za Rayon Day n'ibikina za Super Coupe, bakavuga ati: "Turamutse dukubiswe, uburyo tuzi abafana bacu bacika intege kandi ibyo." Ariko Rayon Day izaba yararangiye. Urumva, turamutse Rayon Day izaba yararangiye. 15. Rayon Day izaba yavuyemo. Ubwo ni kuri Super Coupe, kuri Super Coupe. Bakavuga ati: "Turamutse dukubiswe nta muntu wazagaruka." Super Coupe se amafaranga ni ayabo kariya Ferwafa? Urumva, ku buryo Ahubwo wenda barabara intangiriro za shampiyona, igihe baba batsinzwe na APR muri iyo nkera y'abahizi, banatsindwa kuri no kuri Super Super Coupe, Coupe, bakavuga ngo dushobora gutangira shampiyona abafana atari benshi ku kibuga cyane Atari kuko twatsinzwe benshi. n'ikipe ya APR. Ariko nanone njye iyo mibare ntabwo nayishyigikira, ahubwo bavuga ngo reka tujyemo, nanone turamutse twitsindiye APR, tukabatsindira mu gikorwa cyabo biteguriye, tubasanzemo, Cyaba ari agahigo. tukongera tukabasubira kuri Super Coupe. Noneho twatangira shampiyona twemye. Niho ho kwibaza. Baba bivanyeho pressure, bakora nk'imikino nk'umunani, bro, nta kibazo bafite. Nta kibazo Kubera ako bafite. kantu bakoze Nanjye ndi kumwe n'Abareyo. muri iyo run. Kumwe n'Abareyo niba ikipe ari rivals. Ahantu chairman agira bakabihamya bati ntiba ari ubwoba Oya, bafite. ndi kumwe n'Abareyo. Reyo iratsinda Ndi kumwe Muhanga, n'Abareyo. iratsinda Muhanga bikaba ikibazo ngo nta tactique Oya, zirimo. njye ndi kumwe Noneho n'Abareyo. Niba umuntu ari umukeba, ntimuhuzwa na match ya gicuti. N'ibyari igatandikwa bizagenda Bategura gute? irushanwa ririmo amafaranga, bahurizwa ni umukeba wawe. Samiri, Nta kamubaza. match amicale mu bakeba, ibyo bintu bya match amicale mu bakeba. No Rwanda ni derby, ntuyemera? Nta n'amafaranga, nibategure match y'amafaranga None zihure. se amafaranga arimo? Ari he? Amafaranga Arimo. arimo. Ari he? Wakibaza nangahe Nangahe? arimo? APR irayibwira iti Nihaza twebwe. umuntu, dufate urugero hano wenda ikubire, nitegure match amicale ivuga ati utsinda aratwara aya, utsindwa arajyana aya, bakine match ari No, Rayon Sport nayo Ariko nivuge ibintu bya ngo match amicale Rayon Sport nivuge ngo mbabarira. Kugira ngo twitabire irushanwa Aya. ryanyu turashaka ayo mafaranga. Babarira. Hakugira ngo uvuge ngo twere turikina Babarira gusa. Gicuti Uretse mu Sami, bakeba, oya, reka, uretse nguhe reka, ingingo reka, yanjye. reka, Uretse nguhe ingingo yanjye. Gicuti mu bakeba yo ibaho kuko twabonye na London derby. Kubera amafaranga, Ubivuze of neza ko ari course, amafaranga. Uretse uvuze neza ko ari amafaranga. Na Rayon Sport ivuge ngo rero iyo derby yacu yakabaye kubera amafaranga, nimuzamure amafaranga twe tuzavanamo, wenda itange icyo Erega gitekerezo. Gicuti hagati Ariko ya APR na ntiyivanemo Rayon gusa. zarabaye, bakinnye imbere ya Buratel Ntiyivanemo kuri gusa. FIFA, bakinnye None. agaciro, bakinnye ibikombe Basabye amafaranga bitandukanye. barayabura. Barayabonye isanga gukina Oya, bayasabye ariyo bakeneye oya, ku bayasabye. rutonde. Ntayo Ruvuye muri bakeneye. option bashyizemo Erega ari nayo ariyo ishyiramo mafaranga yo bashyizemo. gutegura match. APR yabwiye Rayon Sport iti Bayaye turabizi angahe? yuko nyine muri ikipe y'abaturage mutunzwe n'abaturage. Amafaranga nyine aturuka amafana wanyu. Muri iyi nyirabahizi harimo n'amafaranga, bavuga n'uburyo amafaranga azaboneka. 30% azajya mu makipe. Buri kipe izahabwa amafaranga yo kwitegura. Tutaramenya ngo nangahe. Ariko APR mu nkera z'abahizi ko mu bo bitegurana ririmo bakiteguye ukwabo, wakwitegura kuri adversaire wowe. Wagiye cyo nemera Ariko kuvuga se, abakeba nibora reka tuvane n'ibyo gukina. Barahura pe. Barahura, Rayon ntabwo abakeba muri shampiyona Rayon gusa. niyange gukina na APR nta kibazo kuko APR yarabyoroheje. Noneho ntacyo, nimuze abo tuzakina nabo namwe muzakina nabo, twende duhura. Ahubwo ibyo byakunda nta kibazo. Ariko Icyo ibintu gihe bya byaba bigaragaje ubwoba. Nabyo binaniranye. Gicuti mu bake bitarimo amafaranga ntishoboka. Amafaranga Ariko arimo arimo, ntabwo bakiri arimo. ubuntu. Afite amafaranga yo kuyatinzeho kandi arimo kuyagusobanurira. Ayahe? Erega niyo Rayon ishaka. Rayon Sport Kandi arimo. amafaranga arimo. Nibabwira ngo 30%, nibavuye ati hari aya yo gukinira. Ninde wateye inkunga? Uko nzi Rayon nta mafaranga y'ibana make, aho ivi ikagera ikeneye amafaranga niyo zaba miliyoni 5. Niyo zaba miliyoni 20. Yashyize ikemuze. Eshanu ntibazemera. None se nitajyamo Gutegura ngo match zizazibona? se eshanu agenda Oya, ntabwo zingahe? turavuga urugero. Nk'ubu ngubu hari abakinnyi benshi bagurwa baba bavuga ngo wenda nyuma ya Rayon Day twabonye ayo mafaranga, nyuma y'uko dukinnye match na Gorilla. Buriya gukina match na Gorilla ubwabyo mu mukino wa gishuti ibintu icyo bibafasha. Ubwo izo miliyoni 10 tuvuge bavana kuri match yabo na Gorilla cyangwa bavanye kuri match yabo na Gasogi, tuvuge mu ko muri iyo APR week nta izo miliyoni 10 batazazikuramo. Reka. Si ikibazo cy'amafaranga kuba nta mafaranga arimo, iki cyo rwose niko mbibona. Si ikibazo, si icyo kibazo. Ahubwo ni ikibazo cyo Hari gushaka ikintu guhura kimwe nabo. ntari kwemera. Icyo mbona cyo Reka gihari. bahuzwa na leta, ibindi bindi mu Ntabwo byibura. bashaka kujya muri APR. Reka bazahuzwa na Ferwafa. Mwiridikiriza ubukeba, ubukeba bugomba guhoraho. Dushimire Claude Mushimire, ejo yari ari ahangaha mishinga, atubwira ati yakuse dutinya APR gute kwe? Ati twebwe iyo nkera y'abahizi tuzaba tuyirimo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ati kuko Azamu yaradutumiye, tuzakina 19, 19 nibwo bazakina, ngo bazaba ari kuwa kabiri. Ariko APR week Azamu na Rayon. Ubwo inkera y'abahizi zaba yaratangiye. Ko rero ibyo nabyo ngo bayirimo kumwe ngo Abo ku buryo bumwe nyirabahizi cyangwa Bo bazakina ubundi. match Nyirabahizi amicale na bayirimo. Azamu bavuga ngo bari None se bayirimo. bihuriye n'iyo mikino APR yo gutegura? Baba bazakina na Power Dynamos se? Ariko uwe Claude aravuga ko ubwo urumva ni Azamu yo yifuje gukina na Rayon. Ariko bitageze aho bihuriye na gahunda ya APR. Ntadusobanure kuri iyo ngingo. Bifite aho Ahantu bihuriye ahantu n'inyarabahizi bihuriye, cyangwa Azamu ni irashaka umukino kuza wayo? hano mu Rwanda igakina n'amakipe akomeye, uyibwira Polisi, ibwira Kigali. Azamu yavuze ko ifite match eshatu inaha zakina nkoze Ibu yarabivuze, umuvugizi wayo, match eshatu. Kuko Claude arimo avuga ngo Azamu yaradutumiye muri iyo nkera. Oya, ndetse yabatumiye mu birori bitari ibyayo. Nose Claude, Azamu Ahubwo se Abatanzaniya iby'inkera barabizi? Abo se bahita inkera. Ene umuntu ni umuvumbyi, aravuga ati vayo njye kukugurira uza abandi. Ni ukumugurira muzi abandi, ariko ngiye kintu Claude nasome ku gakawa yitonda tubwire neza. Claude, utubwire neza. Ahubwo Azamu nk'ikipe yabatumiye izakina gute? amarushanwa mpuzamahanga, yo ntiyifuza kuva mu Rwanda idakina n'amakipe akomeye. Ariko Kandi nayo yakira ko Azamu ngo nibyo ishaka ubundi. kandi amakipe akomeye na APR Azamu na Rayon. ashaka gutera na APR, Match igatera na eshatu. Rayon, Mbese bahuriye igatera hamwe. na Polisi. Bahuriye Ariko hamwe. se kuki bahuriza hamwe wowe? Kuki bahuriye hamwe? Ibibuga Pre-season, bizahinduka. Hari pre-season biryoshye pe. Harimo Power Dynamos, harimo Azam, harimo APR. Urumva amakipe yose azakina imikino mpuzamahanga. Bavanga n'ikipe isigaye akagiye muri ikipe Rayon Sport, ikipe kuri aya makipe azakina iyo mikino ya Confederation na Champions Ariko League. Byagiyemo igakina. Kuri dikiriza ubukeba. Eh? Wowe match ya North London Derby utangaho urugero, si ubwa mbere ibayeho kuva amakipe amaze imyaka Ariko 150. ibayeho, ariko ibayeho. Nibashyiramo amafaranga afatika reyikina. Amafaranga arimo, Sami. Ubukeba. Amafaranga arimo urayasaba. Ariko nanone Sami, Amafaranga arimo urayazi. ubukeba Ubu butinjiza amafaranga ntacyo bumaze. Amafaranga APR yateguye mu nyanya y'abahinzi Hano urayazi. turi muri amateur si business. Ubukeba Ubukeba butinjiza bugomba kugira babureke. akamaro uko byagenda Niba kose. babaha Samir, amafaranga ikibazo mubaza bagende ni kimwe. bakine. Ikipe y'ingabo irategura ibi bintu nta mafaranga irimo gushyiramo. Yayashyizemo, yayahaye Rayon. None se yashyizemo Wajya- yonyine? Wajya kuganira na Rayon Sport utayibwira ingingo y'amafaranga? Birashoboka se? Ahangaha na Ferwafa ndiyo nanakwitambika. Bikagenda APR izakina match 8 ku gikombe cyabo, nizihura finale abantu bazaza. Kandi- Bajye bahuzwa na leta, match za shampiyona ebyiri Ni amagereza n'igikombe rwose. nibyo nyine, sibyo turi. Barcelona Nibyo na turi. Real zahuye kangahe? Zahuye. Amafaranga batware muri Amerika. Zahuye Wowe Samir, urivuguruza ikibazo Oya. cyawe, urivuguruza. Uravuga nyine amafaranga twakubaza tuti uzi amafaranga bashyizemo? Naguhaye urugero. Ati ngo nta mpamvu yo Naguhaye urugero guhuza rwa n'urukundo. match amicale zabaye. Hari match ya kwa Brateri, hari match zo mu gaciro, hari n'izindi match Wowe uremera ko abakeba bahura mu mukino w'inshuti? Yes, oya, mu gihe harimo amafaranga ku gikombe Harimo runaka. amafaranga, noneho amafaranga arimo Rekera aho. ntuyazi, ntuyazi. Amafaranga rero ayo arimo. Reka turebe ingingo Niba utazi y'amafaranga. umubare. Rayon Guhura birashoboka, impamvu ingingo ntayarimo y'amafaranga. nuko Rayon yabyanze. Oya. Kuko yaza kuba harimo Oya. amafaranga afatika yari gusa. Oya, ntabwo ari cyo cy'amafaranga. Rayon yashyize, niho hantu hambere nabonye Rayon ishyiraho amafaranga ku mwanya wa kabiri. Yabanje iravuga iti dutsinzwe, iyo ngingo niyo yazamuye bwa Ibyo mbere. bintu yarabivuze officiellement, wadutsinzwe. Kandi yari ari Ofisiye Roma se utegereje ko bakora press conference bakabivuga? Ntabwo bazabivuga. Ariko njye ndabizi noneho ko bavuze yuko bafite izo mpungenge, bafite impungenge y'uko baramutse batsinzwe na APR match ebyiri, imibare yabo ya saison yaba ijemo Ibyo ibihekane. se nakubwiraga? Cyane. Ibyo twavuga. Iyo rwose irashoboka. Iyo ni impamvu yumvikana. Impamvu bafite, ariko ntibigeze bavuga bati rero kugira ngo dukine ni uko mwaduha amafaranga. Oya, birajyana rega, biruzuzanya. Dore Uzumva Muri izo ngingo ebyiri rero, APR yavuze ko yakemuramo imwe iy'amafaranga, ariko iyo Angahe? gutsindwa byo nta kintu yababwira. Angahe? Dore n'impamvu Rayon Sport itanga. Iravuga iti kwitabira ibintu byateguwe na APR byitwa APR nyine ubwabyo, kubyitabira ntabwo abari babyumva. Baravuga bati APR yitegura ibintu byayo ku ruhande, natwe Rayon Sport itegura ibyacu ku ruhande, duhurire muri shampiyona cyangwa se mu yindi mikino yateguwe n'abandi, ariko apana ibyo byaba byo gutegura ibintu twe tukabizamo. Urikumva bakakubizamo bagatanga izo mpamvu, ariko ntawe wize avuga impamvu y'amafaranga. Ariko hano hari umuntu yandikiye message ngo Tadeyo yibeshya akemera friendly match na APR, ubwo yabyirebera. Yayirebera. Akabareyo. Yabaze se noneho ko bazabyifuza batakibibonye. Oya, bifuza match Umujyi uzatitira icyumweru kimwe abareba batarimo. Oya, byihorere. Rayon Sport nijye mikine, nijye mu nkera Nijye y'abakine. mikine. Ubuke wagira ngo Eh. wagira ngo nka Dar es Salaam, wagira ngo ntabyo muzi. Ubukeba. Kabiri kangahe se Rayon yanga abafana bayo banga kujya kwitabira match batakiriye? Ubu ntabwo tuzi. Tubishime se? Nyine ibyo nyine. Ubundi hari ibintu mushima abareyo, njye Ntabwo ntayishima. ubihindura uyu Iyo munsi, ntabwo icyo nabishima banza abareyo. ucyakire. Mu match itari iyacu ntabwo tujyayo. Banza ucyakire. Ntabwo tujyayo. Ikipe yawe iri Tadeyo gukina. Kugira ngo nimwe Tadeyo mwakire, yaremereye. mwakire. Tadeyo Niba ureba yabikojeje ikipe abantu bavuga yakiriye, ati vuga uvuye. ugomba Ariko abagani wa APR, ibyo se tujye Hari ibintu tubishima dushima abagani, tujye twicara ahangaha tubisigire, Hariho n'abantu bajya bavuga tubinogereze, ngo Rayon Sport yatsinzwe, tubyimakaze. ngo ibihije weekend. Ngo ibije weekend. Rwose nibaca ku ruhande, ngo ibihije inzoga. Rayon Sport ibihije inzoga. Ibyo wapanga byose, buri Ibyo shampiyona yose igira ibyo ekipe birabareba y'abafana. Iyo naryo ntabwo tugomba kuyigenderaho, ikwiye guhinduka. Ibyo bintu byose wapanga mu Abafana mupira ba Rayon w'amaguru, buri kipe turabizi yose, ko buri shampiyona turabizi ko aribo igira ikipe benshi nk'iyi. aribo benshi bafana ikipe imwe, turabizi pe. Ariko nabo bajya bakora gisportif, ikipe ni iyabo, bagomba kuyireba igihe cyose yakinnye, yaba yakiriye yaba yakiriwe, bagomba kuyireba igihe cyose iri mu bihe byiza n'ibibi. Nabyo kuvuga ngo twebwe bari ukuntu tubayeho, ngo ikipe iri gutsindwa ntabwo tujyayo, ibyo bintu tubishime. Ubu Yanga Ibyo ni ibintu ubu Yanga tujye itumire Simba muri Simba tubyimakaze, muri Yanga tubyimakaze. Day rero. Ngo abareba ngo turabazi ngo batsinzwe, Ngo ntibashaka kujyayo. Ukumva abantu Ubu Yanga izatumire Simba muri Yanga Day. Ni nk'ibyo turimo kuvuga ngo APR batsinze ngo imikino ibiri, Ngo byaba birangiye. ngo imikino ibanza ya shampiyona ngo bazaza. Si intego Tubishima. Oya, si intego yo gutsindwa. Icya mbere, ubwo bucya mubanze mu bwubahe Yanga ko itaratumira Simba muri Yanga Day. Ahubwo twaguhaye ingero z'aho Cyangwa byabaye. ushaka Ahubwo kubisigiriza se Sami hano. yaje ubwo buke babugakomerezamo. Aya nta bukeba muri APR Gicuti, irahiga ubwo na bukeba Rayon muri Sport Gicuti nayo oya, izazihige. Ni ukuvuga ngo hari ariko ni ubwumvikane bwa APR APR mu ngamba iri gutegura harimo Rayon, Nuvuga ngo- na Rayon nitegura ibyayo, niba itegura APR APR gutumiye bazahure ugatinya, competition. ikajya ikavuga ngo Nta uratinya, gutinya. iragusuzuguye. Nta gutinya. Hariya nta kipe yatumiye indi, Ntabwo byitwa ariko hano gutinya. ikipe imwe iteye intambwe itumiye indi. Bagutumira Ntabwo ngo bibaho ntabwo tuza ntabwo kubera ko ntabwo bibaho mu ngo Simba na Yanga bukeba. zitatumiranye. Uri kumva Ngo niba Simba na Yanga zitatumiranye ngo natwe titumirane. Nta bukeba muri match ya Gicuti. Axel, Ikigo iyo runaka relation nigitegure match kivuga ati turashaka Tottenham, Uri hano kivuga ni turashaka Arsenal. Oya oya, ibe nta bukeba muri Gicuti rwose. Oya, Rugamba Rugamba, bakine. ca urubanza dusoze rero. Aha nta rubanza, nta rubanza, Nta rubanza ruhari. Nta rubanza ruhari. Niba ikipe yaratumiwe, iyo uhawe ubutumire uravuga uti nzaza cyangwa sinzaza. Niba Rayon rero iyo yifite ibibazo byayo bindi ikabibona itajya mu ngamba, ubwo ntayihari. Ubwo yatinye. Ubwo nibyo nuko bimeze. Yatinye icyo bavuga, yatinye. Ubundi abantu baribaza Nuko Rayon Sport bimeze. yatinye Urumva? cyangwa ntiyatinye. Ibya Claude byo kuvuga ngo turimwo ngo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ibyo nizo ni imvugo za diporomasi wumva zitazi utamenya ibyo ari byo. Wadutumiye mu buryo bumwe cyangwa Abareyo rero bari hafi kugera i Kabarondo bajya ingoma. Mu kanya nari ndimo mvugana n'abantu bari muri Gusa coaster. Dusoje kuri iyi nkera y'abahizi ya APR, ubwo abafana ba APR babyumve, habwirwa benshi bakumva beneyo. Rayon yaza itaza, nimwe ba mbere bo gushyigikira ikipe yanyu muri iyi mikino yo kujyamo. Niyo gushyigikirwa kubera ko namwe twagiye twumva amajwi yanyu ku kibuga mu itangazamakuru, abantu bavuga bati nyamuneka imikino dukinnye na Gorilla, imikino dutsinzwe na Polisi, urabona ko imitoreze abakinnyi batarahuza, tactique sinzi ibiki. Aha hantu Coach Taleb nawe afite akazi gakomeye cyane ko gukonvenka abafana n'abakunzi ba APR, even n'ubuyobozi, nubwo abayobozi buriya mu mboni zabo badashobora kugenda ngo bakase, by'umwihariko aba b'abasirikare ntabwo ushobora kuza ngo akase umutoza, nibura ni nko guca intege umusirikare ku rugamba kandi ugomba kumuha morale. Ubu uri kumva ko iyo umuciye intege baramurasa, barakurasa ugatsindwa. Urumva kuko bitandukanye n'uwiporononshoje akavuga ati uyu mutoza nawe na tactique ze ziri hasi. Ibyo ntabwo wabyumva mu bayobozi ba APR, ntabwo bishoboka nubwo baba babibona, ariko ntabwo bajya kuri mikoro ngo biporononse. Ntabwo bishoboka. Ibyo byo ntibyakunda. Ntabwo Ariko bishoboka. si uko batabibona ko umutoza agomba kwimprovinga. Burya ni nawo mumaro w'iyi mikino ya gicuti. Buriya bazita ni match za test, ni imikino yo kugerageza abakinnyi kugira ngo urebe aho ugomba gukosora. So ibi ngibi rero agomba kubishimangira muri aya makipe noneho akomeye, navuga ari ku rwego rwiza rwisumbuye ku rwego rw'amakipe bahuye. Ni ikintu cyiza rero. Iki ni ikintu abafana ba APR bagomba gukora, wenda n'abandi bantu bashaka kureba izi match bagomba guhamya ko mu Rwanda byibura hari umupira urebwa n'abafana. Burya umupira ugerwa n'abafana. Si byiza ko wenda ko Power Dynamos yaza mu Rwanda ivuye muri Zambia, wenda ivuye ahantu ibona abafana benshi, ihuye n'ikipe yatwaye igikombe cya shampiyona, ikabona ku kibuga nta mufana n'umwe uhari, yakibaza se ikipe yatwaye igikombe cya shampiyona nta bafana igira? Bagomba kuza bakabona nyine uwo murindo w'abafana ku kibuga, ku buryo n'andi makipe abonera akavuga ngo nyamara amakipe agiye gukora pre-season mu Rwanda hari umupira mu by'ukuri twajyayo. Wenda ubutaha bazaza n'abafana babo, nk'uko Power Dynamos ishobora kuzana abafana ivanye mu gihugu cya Zambia, Azamu nubwo atari ikipe y'abafana cyane ariko nabo bake yabazana, n'andi makipe y'abafana tujye tubona ano ma pre-season, tubona amakipe aturutse hanze aza mu Rwanda. Ni ikintu cyiza umuntu Kandi yanashima. akomeye. Kandi akomeye kabisa. Afite urwego rwiza, ko nk'iyi Power Dynamos, Samir akomeje kugenda abigarukaho, mu minsi ishize ikomotse mu gihugu cya Afurika y'Epfo, yahamaze iminsi 10 bari muri camp, bakinnye imikino ine. Ni ikipe ifite abakinnyi mu ikipe y'igihugu ya Zambia bagera kuri batanu bakomeye, banatwaye Ifite ibihembo ibikombe byinshi bibiri cyane. bya shampiyona mu myaka 3 ishize. Cyane. Urumva ni ikipe rero nziza n'urwego rwiza. Kandi na shampiyona ya Zambia ni imwe muri shampiyona zikomeye, apari wenda yo kuba isa nkaho zankana zarakennye ikipe muri cya gihe cya Covid ikamanuka, ariko ubundi yabaga muri shampiyona 12 za mbere muri Afurika. Power Dynamos ni ekipe ntekereza ko izatanga igipimo. Yakinnye na za Sekukune. Sekukune ni ama ekipe azitabira Confederation, kandi ni ekipe yabashije kwitwara neza, bangije 1-1 n'andi makipe bagiye bakina bitwaye neza kandi badafite abakinnyi bo muri CHAN. Ntekereza ko ekipe ya APR ibonye igipimo cya nyacyo. Ibonye igipimo cya nyacyo, ariko ikindi kintu umuntu yababwira ni ukuntu bagura itike. Ka kanyenyeri. Ka kanyenyeri rwose, bagura itike kugira ngo bazinjire ku nkera y'abahizi, match yabo ya na Power Dynamos, aho ukanda *662 *700 *1212, ubundi ugashyiraho amafaranga bijyanye n'itike ushaka kugura. Itike ni 3 lower, hanyuma upper naho ni 3, hanyuma hakaza 30,000 VVIP, hakaza executive seat 100,000, skybox ni miliyoni, ndetse VIP ni 20,000. *662 *700 *12 12, ubundi ugahitamo wowe wifuza kuzicara ku munsi w'inkera y'abahizi ni ikipe y'ingabo, ubundi ibintu bikagenda neza cyane. Ubwo ngubwo ndumva ari uko twabigarukaho. Dynamos yamaze gukonfirima ko igomba kuza nayo mu minsi Yamaze iraza. kubyemeza. Ikindi nihuta ni CECAFA Kagame Cup. Mwabonye ko ejo CECAFA yatangaje amakipe mu by'ukuri 12. agomba kwitabira iyi CECAFA izaba mu kwezi kwa cyenda, nubwo mbona calendrier izagorana. Mu ikipe y'ingabo, ndavuga APR, naraye mbajijemo, bambwira yuko mu by'ukuri batarabona official email or letter ya CECAFA ibatumira muri iri rushanwa. Ariko se buriya ntibakina, ntibayikeneye? Babonye kare. Ikibazo ni igihe izabera. Ariko ikibazo ni igihe Kwa izabera, iragoye. Nabonye bayirukanyije cyane ku itariki 2 kujya kuri 15, cyangwa ni match buri minsi 2 kugira ngo Ariko ibirangiye. muri kiriya gihe hari ikintu APR izaba iri gukina Ese Super Coupe hagati Champions ya tariki 2 na League tariki 15? Ahubwo hazaba harimo equipe nationale. Hazaba harimo equipe nationale. Watwara abakinnyi batari muri nationale. Ya, birumvikana. Imikino ya CAF iri ryari? Iri ku itariki ya oya, imikino nationale. Imikino ya CAF y'amakipe. Arabanza international break ku itariki muri ukwezi kwa cyenda gutangira. Hagati ya 6 n'9. N'icyenda ni international break. Nyuma gato nibwo hazaza hahita haza ijonjora ry'ibanze mu mukino wa CAF. Yego. Biragoye Premier cyane. round. Biragoye cyane. Ubwo ni ukuvuga ngo wa mugani banagiyeyo, abakinnyi b'ikipe ba APR bari mu ikipe y'igihugu ntabwo wababona. Wabareka ariko ugakoresha abahari, kandi ntekereza ko Nta nubwo bazaba ari benshi cyane kuba umutoza Umwanya uhari, azakoresha. abakinnyi bo ntibabura, bajyana n'abanyamahanga batahamagawe n'iki. Njye mbona ariko yaba ari preparation nziza. Ariko ikipe yagushuka, ukagira ngo hari ukundi byagenze, ariko wapi. Ariko ni ukongera imikino mbere yuko utangira saison, Siko kujya guhura n'aya makipe yo muri ikipe ya APR CECAFA. bifite abakinnyi bari hagati ya 7 hafi n'9 mu ikipe y'igihugu gusa, waba ujyanye iki? Ah? Cyane cyane ababanzamo bose barahamagarwa. Uwo ni Claude Nduboneka, Nomborenga, urumva wenda na ba Gilbert baba bahamagawe. Akenshi aba ari abakinnyi b'abanyamahanga. Ubwo amakipe nabonye arimo, harimo ikipe ya Vipers nayo Yatwaye yabwiwe, igikombe cya shampiyona. Harimo ikipe ya Emelec Pentiu, urumva. Imwe si imwe ya Sarehe? Rimwe ya Sarehe. Imwe ya Sarehe. Rimwe ya Sarehe azaba hari. Hanyuma kandi harimo ikipe ya Mlandege. Muri yo muri Zanzibar. Zanzibar. Iyi nimwe yatsinze APR muri Mapinduzi Cup kuri finali. Harimo ikipe ya Al Hilal yo muri yo Sudan. muri Sudan, harimo Police FC yo muri Kenya, Yatwaye igikombe cya shampiyona, imwe ya Etienne. Harimo ikipe ya Ethiopia Insurance yo muri Ethiopia, birumvikana. Harimo ikipe ya MCC FC muri Somalia. yo muri Somalia, harimo ikipe ya APR nayo bashyize ku rutonde, Aigle Noir yo mu gihugu cy'u Burundi. Ejo bundi yakoze Aigle Day. Aigle Itsinda Day. ya ekipe ya bantuza, itsinda ya ekipe ya Ikipe ba ikomeye. ya Bandayishimiye Yusufu yakiye Ni na ikipe ya ikomeye Viziya, niyo cyane. yatwaye igikombe cya shampiyona. Ikipe ikomeye cyane ifite abakinnyi b'abahanga. Ibarizwaho bita Makamba ku kibuga cyitwa Nkuru Nziza Peace Park Complex. Cyane. Harimo ikipe ya Young Africans nayo bayitumiye muri Tanzania, Na Simba Simba. nayo irimo, ndetse n'ikipe ya Asas yo mu gihugu Telecom cya ya Djibouti. Djibouti. Asas yakinnye na AS Kigali. Yigeze gukina na AS Kigali. Na AS Kigali. Urabona ko harimo amakipe akomeye n'ubundi muri aka karere. Ubwo tuzategereza confirmation Ya muri CECAFA se APR. shako bihindagurika nibikunda ubwo baza. Hari n'igihe bayikuraho, hari igihe ujya kubona ukabona bayikuyeho. Biri likely. Kandi impamvu itakiryoshye, Cyagakina urumva bazi igihe kibi amakipe y'ibihugu ari gukina, amakipe ari kwitegura imikino ya Champions League na Confederation, bigatuma nk'izi za Yanga akenshi zinazana amakipe Ikintu cya mbere harimo ba bakinnyi basanzwe babanzamo. Cyane nk'uko Urumva? twavugaga kuri APR, no ku zindi kipe niko bimeze. Ikintu cya mbere cyayishe nta mitegurire, kuko amafaranga y'ibihembo ahoraho, kandi n'irushanwa ryiza ryateguramo pre-season, kuko nk'umwaka ushize APR yagize pre-season nziza. Ntekereza ko baramutse babishyize kare nk'aya matariki y'ukwa munani, iyo baza kuba bararipanze, abantu bagakwiriye kuba barikina kugira bajye mu ma pre-season. Katujya mu karuhuko gato cyane, tujye muri Murera ingoma ngo ibintu birashyushye transfer.